mutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo, maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya Pacis TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda. None turi tariki ya 13 Nzeri. Turahimbaza mutagatifu Yohani Kirizostomi, umwepiskopi n'umuhanga mu nyigisho za Kiliziya. Ni kuri umutagatifu tugiye kugarukaho. Tubahaye ikaze. Mutagatifu Yohani wiswe Kirizostomi bivugwa munwa wa zahabu, ni nkaho baba baramwise muvuga neza. Yavukiye Antiyoshe muri 344, nyina apfakara kimubyara. Icyo gihe nyina yarafite imyaka 20 gusa. Nuko aho kongera gushaka, yirerera umwana we gusa, ariko amurera Gikristo rwose, kuko na ubwe yari we by'ukuri. Yohani agaragaza kare ubwenge buhanitse yari yarahawe n'Imana. Abicyo gihe bose baramutangariraga. Icyakora abanza gushukwa n'ingeso mbi z'isi, ariko yari afite inshuti imugarura mu nzira nziza. Iyo nshuti ni mutagatifu Baziri, umwepiskopi wa Sezari n'umwarimu nawe ukomeye wa Kiliziya. Uko guhuza kwabo ubudahemuka n'ibitekerezo byabo bituma noneho barushaho kuba inshuti cyane. Aho abereye umufaratiri wa Kiliziya ya Antiyoshe, Kirizostomi arekaretse ubupfayongo bwose, aharanira ubutagatifu ubutisubiraho, akiyambarira gikene iteka. Amasaha y'umunsi ayacamo ibice byo gusenga Imana, kuzirikana no kwiga ibitabo bitagatifu. Igisibo cye nticyari nk'icyacu cyo kwitegura Pasika gusa, cyari icy'iteka. Yajyaga kuryama akaryama ku butaka gusa mu nzu, nabwo amasaha make cyane, kuko yataramaga cyane asenga cyangwa yiga. Ibyo bituma umwepiskopi adatinda kumwiyegereza no kumugira umujyanama we, umufasha we, igisonga cye cya mbere, ndetse amubera ijisho rimubonera, ukuboko kumushoboreye, ururimi rumusobanurira amagambo ashaka kubwira abakristo. Kuvuga neza kwe bituma igihugu cyose cyemera inyigisho ze, hakaba ubwo yigisha ndetse abarenze 100,000 bateraniye hamwe. Amaze imyaka 30 avutse, ahungira mu bamonaki benda kumuha ubwepiskopi. Nyuma ariko bajya kumwenda yo ku gahato, bamwemeza kuba umwepiskopi wa Constantinople. Constantinople niyo ntebe ya kabiri y'ubwepiskopi muri Kiliziya ya Yesu kuva kera cyane. Iya mbere ni ya Roma. Umwete we n'inyigisho ze zitagira uwo zitinya bituma akundwa cyane. Nawe kandi yakundaga Imana n'abantu bitavugwa. Agarura abahakanyi benshi muri Kiliziya, ahindura abapagani batabarika, atera abakristu benshi cyane guharanira ubutagatifu rwose. Arakundwa cyane. Ubukristo n'imico ye myiza bishinga imizi ikomeye mu gihugu cyose aho abereye umwepiskopi. Ab'Imana ikunda ariko bakayitura, ibagororera munsi guhe ku musaraba nk'umwana wayo. Kirizostomi ibwami baramutoteje cyane, ndetse bamucira mu mahanga, kuko yeruraga akabwira ibwami ingeso mbi zari zihari. Arahaguruka atuma ku mwamikazi amagambo akurikira: Kirizostomi, nta kindi kintu ntinya. Icyo ntinya si ugufungwa, si ugucirwa mu mahanga, si ubukene, si urupfu, ntinya gusa icyaha. Nuko agwa iyo bamuciriye. Nubwo Kiliziya itamwita uwahowe n'Imana,
yabayewe koko. Yakundaga cyane mutagatifu Pawulo. Ni we ndetse wavuze ko umutima wa Pawulo wari warabaye wa Kristo. Naho dusoresha ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, turabashimiye umunsi mwiza kubisiza mutagatifu Yohani Krisostomi, umwepiskopi n'umuhanga mu nyigisho za Kiliziya. Namwe mwese ntore z'Imana, komeze kugira umunsi mwiza. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Maurice Bisengimana, naho ubutaha. Mutagatifu uyu munsi. Sobanukirwa n'ibirari byanyuzwemo n'izo ntwari, Uhoraho akabishimira, none bakaba bamushagaye ijabiro kwa jambo. Kurikiza urugero rwabo, maze ubere isi urumuri rukwiye. Umutagatifu uyu munsi ni ikiganiro cya Pacis TV, televiziyo ya Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda.